Ubwo ndi kwibaza hagati yanjye nawe indyarya iyo ariyo, umarana nanjye umwaka wose uza nkaguhemba amafaranga atari makeya, unsekera kandi utankunda mu mutima wawe, urukumva? Ndavuga nti ndibaza nimba kuba indyarya ari ukuba nafunze mufite ikibazo nk'abana, nkagikemura mu buryo kugira ngo mutazongera kugirana ikibazo. Ubwo ndi kwibaza hagati yanjye nawe indyarya iyo ariyo, waramaze umwaka uza ukansekera, tukaganira, kandi mu mutima wawe unyanga bigeze hari. Ibyo bivaho turi mu bukwe bwa Nana. Hariya ntabwo ari ahantu ho gukinira comedy, bro, mbigusubiriremo, sibyo? Buriya nakinaga comedy se? Witonde, hariya ntabwo ari ahantu ho gukinira comedy. Twaricaye, nta jambo bari baguteguriye, ibyo simbizi impamvu batari babiguteguriye. Ngiye kubona mbona Soroti yashyizeho kamera, aratangira ngo namitsutse mu ijambo. Ndamubwira ni we ni mukuru, arisabira ijambo, uri kujya kumushuta yabikubwiye. Kumbe wowe waramaze kuvugana na Soti, umubwira ngo aze kugusheta ngo uvuge ijambo. Soti arambwira ngo yabimbwiye, ngo yambwiye ngo ngiye kumusaba, nawe ngo reka byisabire, nawe ni mukuru. Njyewe mbifata mu buryo bwumva turi mu bukwe bw'abandi. Njye kumva mbona abantu bashyizeho kamera nyine, kuko ndabazi ko muziranye. Ubwo na Mitsutsu tumwe tumureka akavuyo, ni mukuru arisabira ijambo, uri kumva? Bitaninga ubu noneho mube ukuntu sinzi ukuntu nabivuga. Ngiye kubona mbona aho kugira ngo uze unanyegere umbaze ati: "Se daddy, byagenze bite ko byari bimeze kuriya?" Uhita wigenda witereka imbere ya kamera. Ziriya views zirimo amafaranga ku buryo wakwiteranya nanjye. Ibyo mbirengaho, message ndazifite. Ndavuga ni okay, umwana ashobora kuba yarababaye kuko namutandukanije n'undi, ariko nta kundi kuntu ari kubikemura. Mvuge uri kunyumva? Allo? Kirara we, reka nongere muhamagare, numvaga tutari kumvikana. We, mwese hanyuma nari ndi kukubaza si wasoje, nanjye ngira icyo mvuga. Reka nsoze kumwibutsa, wambabaje mu buzima bwanjye. Sha mwana, uzababara. Umva nkubwire, inshuti yanjye. Banza umutege amatwi. Tonde mbanze, ntabwo ari inshuti yawe, yaba inshuti yawe we, mbanze mbikubwira. Ni ubwa mbere ngiye numvise umuntu ambabaza kugira ngo usabane imbabazi wowe, urukumva? Utamena telefone. Ndakwandikira kwese mwana wanjye, nimba narakubabaje, it's okay, umbabaze. Message ndazifite, ngusaba imbabazi. Ngusaba imbabazi nca bugufi. Aho ati basi twubahane, nimba utaha agaciro ibyiza nakugejejeho, sibyo? Wifata akantu gato ubona ubu ndakariye ngo wirengagize ibyiza nakugejejeho cyangwa ibyiza twageranyeho, kuko nakubwiye muri message, wisomeshe aho ngaho nimba munari kumwe. Ndabiguza nawe umbabarire, nta hantu uzongera guhura no kukubaza kwanjye, nanjye nta hantu uzongera guhura no kukubaza kwawe. Genda wibereho, kuko wavuze ngo nta tukumariye. Genda wibereho, ugere icyuma, natwe dusigaye twimereye neza, ntibizongera guhura nawe nkubabaza kandi nawe umbabaza. Ibyo birengaho, ugiye kubona umuntu kuza ikindi kiganiro cya kabiri no gusabye imbabazi. Ni ikihe kintu kirenga nyuma yo gusaba umuntu imbabazi? Nimba ari ikintu cya mbere kigora, ni uguca bugufi ugasaba umuntu imbabazi, noneho uri nabizi ko nta n'ikosa ufite. Uca bugufi, ndavuga ni njyewe nshaka kubona nyine man, kuko wowe niba ufite ikibazo nawe Ihangane mwana bazanamo wanjye, ihangane. Itonde, n'abandi bakinnyi bose bazanamo nabo ngo bita indyarya. Bitabareba, ndavuga ati rero kugira ngo mbe victime y'abakinnyi banjye basi batabigendera, muca bugufi musaba imbabazi, ubirengaho bwa kabiri ukora ikindi kiganiro. Nawe nakubwiye ngo nimba bazi ibyo biganiro uri gukora biratuma ubaho, ubikore, ariko nimba uzi ko nta maramuko arimo, uri kwitiranya nanjye ku gusa. Muri nawe uri kwandika message zirahari. Yo. Bityo nongere mbigusabire imbabazi na kitabyumva. Nimba aho nakubangamiye umbabarire, ariko ugende ukore ibyawe, natwe dukore ibyacu. Nta hantu tuzongera guhurira nawe ngo tukubabaze. Ah, ko tuzahura. Ndyarya, nta kibazo. Ko tuzahura. Izina ry'Imana, nimba wowe nakongera guhura nawe Tuzahura. Nawe umwaka wose. Wiki iteka tuzahura ahubwo. Nawe umwaka wose, itonde. Ibaze kubana n'umuntu umwaka wose akwanga, agufiteho ikibazo ntabikubwire. Ukamuhemba buri kwezi, wowe ugashira igihe hakurikirana, kumva umuntu akwanga kugeza aho ngaho, nabyo ari ikibongeye kugaruka none ejo utazapfa nanjye mwene sena n'urugero runaka, ukongera ukapikamo ukazakomeza kunsebya kuri biva bivereho, nanjye nibereho nabwo. Kandi nimba wumva nyine kunsebya biri kugutunga, ugenda ubikora ibyanjye. Ubwo ngira icyo mvuga se? Mwese Mitsutsu, urumva mu buryo bw'amahoro bidasobanutse? Birasobanutse, nanjye reka ngira icyo mvuga. Daddy, biriya bintu byose byaturutse uburyo wenda kuko nk'uko ubivuze nta jambo nari nasabiwe. Ntabyo wari wasabye ahubwo. Ntabwo bagusutse. Ntaryo nari nasabiwe. Umva, uretse. Ntuze kunca mu ijambo, umva se Dadi, umva se, kugira ngo twumvikane biraza gusaba ko urumva ikiganiro gikurikiranwe n'abantu benshi, birasaba kugira disipurine nawe. Abantu ubwabo cyangwa se abafana nibo bavugaga ngo na none se abantu twari twicaranye, abantu se twari twicaranye, kirahari rero na soti uretse ntabyo kumurika mani usoze kuvuga reka dufate karisoti nta ribi, reka dufate karisoti nta kibazo. Yarabyitoreye mu kiganiro cy'erega nawe. None se ko biri buze gusaba ko uza kugabanya amajwi kugira ngo nanjye mbone uko mvuga, mbone uko nsobanura. Ndi indyarya, ntacyo nakumariye, mbese ntacyo nicyo mu buzima bwawe. Please, nagusabye imbabazi nigusana namba.